reka kureba kubiboneka iyi imana twicaye imbere ifite ibitaboneka abantu twese dusenga imana nimuhumure dufite gikurikirana hanyuma dogiteri yavuganye nabo ba specialiste mu cyongereza n'ubundi arambira ngo banzuye ko bagiye kongera kukubaga ariko bataguteye ikinya kuko baguteye ikinya wahitupfa umva ibintu bakoze bafashe imigozi baranzirika ehe ndi imbere y'Imana bafashe imigozi baranzirika amaboko yabazirikira nkariya barazirika bamaze kunzirika nongeye guhita nja muri koma ariko noneho ni koma y'ubwoba ko numvise bavuze ngo bagiye kumbaga mpitamera nk'umuntu ushigutse hanyuma ngeze muri koma nabonye marayika mpagaze imbere azana igitonyanga kacakindi duhaba abaganga bahabana twagiye gukingiza aba mama bo barakize hanyuma gifashe akamurira mu kanwa arambira ngo Imana intumye kuguha ikinya arambira ngo akira ikinya akimara kumbwira ngo akira ikinya nameze nkangagutse nsanga bari kumbaga bagashwanyura nk'abari gushwanyura umwenda nta kintu nigeze numva iyi twicaye imbere nkuzana inkuru ivuga ngo no mutabazi ya nyamaswa bayikuyemo yavuye mu nda nayo iri gupima ibiro bibiri n'igice umwana avuyemo ari gupima bibiri n'igice nayivuyemo iri gupima bibiri n'igice uwo mudogiteri wankurikiranye ahita ambwira ngo mada menye ko burya mufite imana uhereye umunsi nanjye niringiye imana ishobora byose Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire Yesu ashimwe haleluya nshimiye Imana yarinze mwebwe mwese nshimiye Imana kandi nange yandinze Imana nihabwe icubahiro nshimiye mushumba najyaga mubona kuri YouTube ariko aransuhuje ndebye mu maso mbona ndamuzi ndagushimiye rero mpagaze imbere y'iteraniro nshimiye umpaye gahu umpaye ikaze Imana imuha umugisha mwinshi cyane ntabwo biba byoroshe kuba abantu bagutekerezaho bakagutumira rero mbasabiye umugisha iki gihugu gifite abavugabutumwa benshi kandi muziranye nabo ariko kuba mwaricaye mukadutekerezaho Imana ibahe umugisha kandi ndabakunda ntabwo uyu munsi ari uwa nyuma nzagaruka ubwa mbere ngera hano mwanyeretse ikaze mwampaye icyicaro mu mwanya ndabwiriza muranganiriza hari inama mwampaye hari iterambere ryinjiye muri njye kimara kugera hano aha rero ntabwo nahibagirwa nta nubwo nteze kuhibagirwa nta nubwo nzigera mpibagirwa cyane ko nabigiyeho byinshi Imana ibahe umugisha reka kureba kubiboneka iyi Imana twicaye imbere ifite ibitaboneka abantu twese dusenga Imana nimuhumure dufite gikurikirana hanze umutwara tivuze ngo ikindi ravuze ngo tuzarya kano kanya sindi na kano kanyira bishoboye atahubwora turongeye turaburaye bibaye ijoro rya kangahe rya kane mu gitondo umugabo arambwira ati no guhaguruka birananiye ndamubwira nti ariko nawe juri ihangana ubwo ngo ninje wari ufite akabaraga rero nanjye mu guhaguruka ndebye mu izuba mbona abazungu bari guceza naho ntabwo ari abazungu ahubwo ni ikizungera negamira inzu nka guca ndavuga ni Imana koko none hiraceceka mu gicamunsi ngiye kubona mbona umumama
yanje anzaniye ubugari ibiro bibiri arambwira ati Vestine ubuzima murimo ndawuzi ariko nange ntazindi imbaraga nta kindi mfite ngo kinzi ihanganire ubu bugari ndimani guha umugisha umugabo yari yananiwe kuva mu buriri abagabo n'abana beza ariko banasonza gavu umushumba zongera kuntumirara noneho abagore tuzi kwihangana umugore mu giturage usanga yikoreye umufuka w'ibirayi ahetse umwana akuruye ihene atwite se hari umugabo wabishobora abagore turabaye imbaraga nyine ariko nyine nta kundi muraho neza reka abagabo ni umutwe niko bibiri ivuga kandi nabo baremwe mbere Imana ishimwe hanyuma rero ndagiye ndatetse vuba vuba nshikiyeho gake ndatetse vuba vuba maze guhisha ubugari iby'isosi ntubimbaze nta bishimbo nta dodo ntake iyi Imana ishaka kuzagukoresha ibikomeye igucisha ahantu hakomeye Shaka dodo ndazibura ndavuga ntumva rero ubwo mfite ubugari nta mpamvu yo kwigora mfata amazi ndayateka arabira nshiramwa kunyu ndangije amazi amaze kubiranya shira mu isorori ndagenda mbyutse umutware namubwira nti sheri ntibyuka ati surahishije nti yabyukanye imbaraga nk'umuntu ugiye kurya araje arakarabye amaze gukaraba yihutiye kuri ya sorori kuko ubugari nayo nabushize ku iparato apfunduye isorori ati naye nayo turakaraba ntoya ndi ni isosi ati ye nti ni isupu ati ubu turayijya gute ndi guco nyine abakozemo ati yewe ati ko ndi kumva bitajyoshe ndo yihanga akoze mu bwa kabiri ati ko ndi kumva bene ariko nawe we kujura teta ndangije ubugari nge naraburiye n'amazi ndayagotomera ndangije nimugoroba ndongenda tetse kuraho gake akandi ndagasi ndangije guteka nubundi mfata amazi ndayabiza nyashira muri ya sorori araje nubundi yihutira gupfundura ati nani ya mazi ndi hati ubusubu turabimira nti nyine nanuko abakoze muri mwe komera biranga ngiye kubona mbona ararise kuva twabana niho nari mbonye amarira amaze kumanura amarira nshuti yanjye nariza rutayarize mbwira Imana nti Imana warambeshe ubuze n'ibirayi aho twari dutuye ni mu murenge wa Kabatwa niho hambere hera ibirayi n'uyu munsi kiro cy'ibirayi ni ijana iyi naha muri kukigura ijana na mirongo itanu twebwe tubari turi kugira nka mirongo irindwi mbwira Imana ni ubure n'ibirayi iraceceka umujinya uranyica navuga nti sindongera kuvuga Imana reka mvuge Yesu ni wowe waducunguye nti Yesu nti wa honasko n'umwuka wera ubu bugari busigaye ndabuzindukana kare kare nze mubatekere ku musozi we honasko n'umwuka wera namwe muhuge hoshi amina na waraceceka nshuti byandaye ku mutima sinigeze nsinzira bwakeye kare kare mfata agasafuriya mfata akajerekani mfata umwuko mfata ikibiriti ndagenda nakoze urugendo rw'amasaha atanu navuye mu karere ka Nyabihu umusozi witwa Ndabirambiwe uri hano mu karere ka Musanze kuva Nyabihu nza n'amaguru kugera Musanze kwitinda ya mezane ariko abantu basenga nubwo yaba bazumuntu mugirira ibambe
naringize ngo nkubwire ngo humura ubutabazi bw'Imana buracyariho naringize ngo nkubwire ngo nta kuri Imana itakura umuntu nta na kuri Imana itageza umuntu ndibuka asike do piska vonedren sige antiskai gom ndibuka sitege lo feska monen n'umukobwa afite imyaka 18 bigeze kundoga umuntu arandoga ngo njijije umusore ngiye gusanga niwe ngo yarazi ko azajyana mbese bimuterisha ari kubera ko ngiye kurongorwa mbere ye ashaka uburozi ngo ndoge abantu dusenga Imana dufite gikurikirana munteye kubyibuka ibi bintu ntago nkunda kubivuga umva ashaka ibirozi arandoga biremera amase kundoga njyamye nijoro Imana irambwira ngo kumanywa saa sita n'igice wariye uburozi kandi ubwo ijwi ribimbwira nta hantu hari hatangira kundi icyiza cy'umwuka wera atumenyesha ibizaba bitaraba muranyumvise Imana irambwira ngo murozi yakuroze imbwira n'amazina irambwira ngo kandi yabikoze aziko utaramara iminsi ibiri ariko kugira ngo mwereke ko murusha amaboko haleluya uzabaho wongerubeho ndavuga na mina ariko se mfite n'uburozi mu nda Imana irambwira ngo ikibazo si uburozi igikuru ni njyewe ugufiteho umugambi umuntu uri mu mugambi w'Imana ntacaba ni muhumuri saugene die usikuntu byagenze bwake mu gitondo Imana yabimbwiye nijoro Imana irambwira ngo genda uguri gisheke abantu dusenga Imana dufite gikurikirana igisheke sese mukizi irambwira ngo igishe kugenda ukigure ufate ingingo ebyiri uzoze neza nurangiza uzirye numara kuzirye upfuka musenge ibyo urabona ntibigutera ubwoba ni njye urabuzanye ubutabazi abantu dusenga Imana dufite gikurikirana igisheke nakiguze mu isoko bisanzwe ngenda nta hantu hari kundya wazingo yandoze igisheke ndakirya maze kukirya nyuma y'iminota nk'ibiri barokore Imana irahari iyi Imana irahari abayivuga nabi nibarekeraho twebwe tuzaho yadukuye nyuma yo kumara igisheke narutse ibintu ntarabona nasanye ibintu ntarabona ngiye kubona mbona aha hari igisimba gikunda kugenda mu mase cyitwa ikivumvure si namwe murakizira kivumvure murakizi ngiye kubona mbona icyo kivumvure kiri kugenda mu byo ndutse ndavuga nti Mana burya ntaco utashobora numva ijwi rirambwiye ngo mwana wa mbikoreye ko si de contraire nzagukoresha kurinda ushaje kandi wabikoze azasara ntabwo ari njye wabimusabiye ntunyumve nabi Mana irambwira ngo uwabikoze azasara ntabwo ari njye wari ubisabye ntubyumve nabi irambwira ngo kuko yahangaye udahangarwa azasara nshuti yanjye ntabwo ari amarangamutima ndi imbere ya kamera ubu aho mvuka barabona ibyo ndi kubwiriza n'uyu munsi wa none ni umusazi nzagaruka nje kubabwira ukuntu yasaze n'ubundi agarutse kundoga hamaze kabiri nakoze ubukwe mabukwe nyina w'umugabo wanjye niwe wamufasha azanye ibirozi n'ubundi agiye kundoga uhereye umwanya bakimara kumufata yahise aba umusazi n'uyu munsi ni umusazi naringize ngo nkubwire ngo abantu dusenga Imana dufite gikurikirana muranyumvise muracyafashwa menota bampaye irarangiye hanyuma
nagiye amasaha atanu nk'uko mbibabwiye ngeze ku musozi wa Ndabirambiwe nahasanze iteraniro ndavuga nirira iteraniro sindarijyamo kuko njye mfite ibibazo biruta ibyabo kumbi yo wageragejwe wibwira ngo ni wowe gusa ntabwo umenya ko ari nabageragejwe kuruta wowe ndagenda ndiherera mfata agasafuriya umuriro urumva na ucanye vuba vuba mfata agasafuranciramo y'amazi iminota mike y'amazi arabira ubugari ndabusonga aha ndabuteka maze kubuteka ubugari buhiye nta sosi noneho natetse ubugari burashe ndangije ntereka hariye ndavuga ntumva Yesu twose ntago nari nkivuga Imana twumvikane wowe nasko n'umwuka wera ngubu bwa bugari uko mumaze iminsi muri kubumpa ngo mbuge namwe nimuze mu buryo amena amena nta migaryo nta mikino ngiye kubona mbona Yesu ntabwo aje ndarira cokora mu minota mike haleluya abasenga Imana dufite gikurikirana mu minota mike nagiye kubona mbona umugabo usanzwe araza ahetse igikapu arambwira ati mada ubugari watekeye Imana buryo isengesho ryose usenga Imana iraryumva hari umuririmbyi yarutse kuririmba ngo nubwo ryaba bucece Imana iryumva kuruta uko ubivuze nagiye kubona mbona araje ati ubugari watetse ubutekeye Imana irambwiye ngo ninze mburye nahise nikanga niweho Mana ati ndi umukozi wayo ati hubwo bumpe yaraburiye n'agasafuri aragakomba ati dore ubugari watekeye Imana ngo buryohewe ngiye kubona mbona n'agasafuri aragakombye ati bayire ntikugiye ati Imana yambwiye ngo ngwe kino gikapu naragifashe kirebye nsanga mwe ibitenge bibiri by'amawagisi ntago nigeze nishima navuze ni Imana ntago ibitenge ari byo nagusabye numvishwe haleluya abumvishijwe haleluya tuzabaho twongere tubeho ijwi rirambwira ngo mwana wa iryo nitangiriro aha rirambwira ngo reba mu mufuka w'imbere urasanga mwico nakubikiye narafunguye ndebye mu mufuka w'imbere nsanga mwa amafaranga 60,000 nshuti zanje navuze indimi nka 50 ndi utereze kere veritaze ne amina irambwira ngo iryo nitangiriro ryo kurya uzaryo gaburire nabandi mu yandi magambo sitatozi ni dai nsengera ibindi ariko ibyo kurya by'Imana yarabimpaye uhereye uwo munsi muhereza Imana yacu icubahiro hanyuma ngo banyuze bageze ku rugi ubwarwo rurabikingurira Petero we ngo yagize ngo ari mu nzozi ageze hanze marayika musiga aho nshaka kugira ngo nkubwire kuri rugi uru rugi rwari rufitanye isano na rwa rundi Imana yabwiye kuru Imana yabwiye kuru amagambo ageze kuri arindwi iramubwira ngo ku nzakujya imbere ahataringaniye nzaharinganiza nzakenyuruza abami kugira ngo ngukenyeze ibihindiza by'ibyuma Imana ishimwe nzabicamo kabiri Yesu we kundiye Imana muyiramburira amaboko tumenyere ko abantu babwira abandi ngo nkuri inyuma tumenyere ko ifite ubukwe abantu bakubwira ngo nkuri inyuma ariko Imana yabwiye kuro ngo nzakujya imbere ndashimira Imana itandukanye n'abantu abantu bakugenda inyuma ariko ayikugenda imbere mwayikomera amashimwe kabyara Petero ava mu nzu y'imbohe ico namukundiye nawe ngaho kugira ngo yerekeze ahandi ngo yerekeje aha bitorero bari gusenga haleluya ngo ahageze arakomanga umuja witwa Rose ngo aje gukingura Zerote ngo aje gukingura ngo asanga ni Petero
Hallelujah. Nawe ngo yabanje kwikanga ngo agira ngo ni umusimu kandi bari bari gusenga. Ndagira ngo ngutangarize ko iyi Imana yihinduye amateka. Amen. Ihinduye amateka. Abantu bahindura amagambo kandi Imana yiguhagazeho ibyari bikwitambitse imbere byose bita agaciro. Garura umutima wawe ubwira Imana ngo wowe wakuye Petero mu nzu y'imbohe ibyanjye ntabwo wabinanirwa. Reka kwiheba, reka gucika intege, kuzana ijambo rivuga ngo iyi Imana yacu ni umutabazi. Muyikomera amashyi yokabyara yogaheka. Umvi kindi kintu cyantangaje. Herode ngo yari yavuze ngo aramwica mu gitondo. Turashimira Imana idutabara butaraca. Harabanyumvise ra? Turashimira Imana idutabara butaraca. Muranyumvise? Burya mu ijoro irwana n'ibiturwanya igakubita ibiduhagurukiye buja guca Imana yarangije kudutabara. Mureke mbabwira kandi turashimira Imana irokora Petero Herode atari yapfa. Muranyumvise? Herode ntabwo Imana ishobora kumukura mu mubiri itaratabara Petero kugira ngo Herode amenye ko Petero yiringiye ishobora. Wari wihebye, wari ucitse intege, ariko imbere y'Imana ndagutangariza ko nta kintu na kimwe Imana inaniwe. Sinababwiye ukuntu iherutse kuntabara ntwite ikampa umwana w'umukobwa barandoze mu nda habamwe inyamaswa. Nzabibabwira ngarutse. Kadusoze. Nzabibabwira ngarutse, umwanya wagiye, mwihangane. Ko senzahura ndabagenda mu ideni nibanyongeza iminota 10 gusa. Yesu ashimwe. Naringize ngo mbabwire ngo turashimira Imana idutabara Herode atarapfa. Ngiyewe maze edotese gusengera umuntu bari bararoze hanyuma akabyara inyamaswa uwamuroze yahisa ndoga. Noneho ntwite umwana ni umwana wanjye wa kane. Nababwiye ko mfite abana bane, abahungu batatu n'umukobwa umwe. N'uwo mukobwa rero mutwite hanyuma uwo muntu wari wararose uwo muntu nasengeye akabyara ahita ndoga. Andoga inyamaswa ku mezi atatu nari naramaze kubyimbagirana meze nk'umuntu subona wagwaye bwaki kuko mu maso yose hari harabyimbye, amaguru yarabyimbye. Hanyuma banyohereza mu bitaro hari i Musanze. Mpageze dogiteri w'umusopesiyaliste baramubwira ngo nankurikirane. Arangije arambwira ngo arebye mu nda asanga harimo akantu kari kugendagenda. Arambwira ngo nta mwana uri mu nda. Arambwira ngo kandi ntabwo yambaga ku mezi atatu, azambaga ku mezi arindwi. Ako kantu kazaba karamaze gukura. Ntabwo yigeze ambwira ko ari umwana, ahubwo yambwiraga ko ari akantu kameze nk'akanyamaswa. Akambwira ngo nako ntikarasobanuka kuko yambwiraga ngo abona kagendagenda mu mubiri. Hanyuma umva uko byagenze. Arambwira ngo nyuma y'amezi atandatu ku mezi arindwi nzaze bambage. Nanjye ndatashe. Ngeze mu rugo nagiraga mabukwe w'umuhanuzi kazi nuko aherutse gutaha. Kigera mu rugo mabukwe ati we Imana iravuze ngo ntuzabagwe ku mezi icyenda. Kandi ubwo ntabyo namubwiye. Nanjye namubwira nti dogiteri ko yambwiye ngo nzabagwe ku mezi arindwi. Arambwira ati no, Imana irambwiye ngo si n'inyamaswa iri mu nda, ahubwo ufite umwana w'umukobwa. Abavuganye n'Imana, haleluya. Wumvisha amajwi menshi, wahuye n'ibiguca intege byinshi, mpagaze hano nkubwira ko Imana yacu ari umutabazi. Ibyo udashobora kurebesha amaso, iyi wicaye imbere irabireba. Ibyo ubona bidashoboka, iyi wicaye imbere irabishoboye. Icyo usabwa ni ukwizera, ukava mu gushidikanya. Burya ntakuri takura umuntu. Amezi atandatu, amezi arindwi, Imana urumva yari yarambujije, ariko byari ngombwa ngo numvire inama za muganga,
dogiteri arampamagara kuko nari naramusigiye nimero arambwira tuzika ari njye wagukurikiranye igihe cyo kubagwa kirageze ihanganuze narateze ngezeyo ati witeguye ntiwaruzi n'ikindi ati kini ntabwo urambaga ati ye nti ntabwo uramba ati ngwiki nti na kubera iki sinti mana yambu ati ngwiki nti mana yambuje ati ngwiki nti mana ati simwahuriye kivugana natwe numara kumwemera umukiza wawe uhamye mu bandi byo yago hari abantu ro batinya guhamya imana bitewe naho bari ahuri hose hamya imana iyi imana yakirashoboye ishobora byose ndamubwira nti imana ya ati mada imana mwa nti imana turavugana atubwira umurokora tabara ukore mwa mwarataye umutwe ati madamu rero reka nkubwire ati dore noneho yanyamaswa yarakuze ahita ambwira noneho ngo ni nyamaswa yarakuze kandi nutabagwa ukageza ku mezi 9 uzahita upfa ndamubwira nti dogite nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa muranyumvise arabwira ati niba wanze ko tukubaga uzashaka ibindi bitaro aranyirukana arambwira tubwuzaje handi tuzigera uzano ngo tukubage nange ndataha ngeze mu rugo mabuko ati we iravuze ngo umudogiteri wakwirukanye ehe ni uzakubaga nange ndamina ariko yambwiye nabi ati oya imana iramushaka kugira ngo imuhagakize uziko hari ibyinyuramo kugira ngo bari inyuma yawe bazakizwe muranyumvise ibyunyuramo nesken imana ntabwo ibifite mu igihomo harabishaka kuzarokora kubera ibyo yakunyujijemo hanyuma amezi 9 arageze mabuko araje amezi 9 araye kuburaho iminsi 3 araza ati imana irambwiye ngo tuje ku bitaro ndabwiye ubusi turaje ko banyirukanye ati tugende kuri hopitali turagiye tugeze kuri hopitali twahuye na muganga uwo wankurikiranaga atashe yari yaraye izamu umva ikindi noneho yaragiye no muri konji tuba turahuye aramenye ahambwiye ati niweho nayanda ntabwo urapfa tuyandi ntabwo nari napfa none uje hendi ndaje ngo mumbage atari ko madana kubwiye ngo iki ati sinakubwiye kutagomba kuzaza hano nti mana niyi nyohereje ayiga mana arambwiye ati genda nje nditahiye rero ati dore nanatangiye konje ari kunyirataho cyane barokora imana irahari ngeze imbere gato numvishwe rirambwiye ngo nubwo akubwiye guca niwe urakubaga nange ntamina ari kararakaye imana iti no agiye kuza mu minota mike ntarinjira ibitaro mbona araje ari kwiruka aturabizi n'ikindi ntinturagarutse ati ndagarutse atari ko ntabwo nje gukora ati nje kukwereka inzira uranyuramo kugira ngo bahendahende hari bakwakire hambwiye atari ko ndibutse ati hano hari abaganga b'aba specialiste baje baturutse muri Kenya kandi aje kuvura abagore uwaba kwereka nkabagusigira nkitaye nti nta kibazo banyereke turi kugenda numva ijwi rambwe ngo ninje umugaruye muranyumvisera turagiye twageze arabasobanuriye ngiye kubona mbona bamuganirije mu cyongereza mbona arasetsa arambwira ati mada ibyo bavuze urabyumvise ntago nabyumvise ati baravuze ngo kuba ari njyewe uzi ikibazo cyawe naragukurikiranye ngiye kukubaga ubundi baramfasha twinjiye muri sale dope arambwira ati wihangane ntutegereze umwana nti wo imana yambwiye ko nzabyara umukobwa ati oya ati reba no muri ekogarafe ndashimira imana ibona ibyo ekogarafe itabona ndashimira imana ekogarafe iriho mu mugambi w'imana ariko imana burya irusha ekogarafe amaboko muranyumvise se ubwo hanyuma arambwiye ati nturi kureba ko nta mwana urimo nti ekogarafe ntiri kumubona ariko imana yaramubonye yatangiye kumbaga baba specialiste nabo bari banzengurutse hanyuma gitangira kubaga ati mada nti karame ati harimo umwana nti ni agakobwa iyi mana
ntabwo nzayivaho abayivuga nabi n'abatari babona gukora kwayo twebwe dufite byinshi byatuma tuyubaha arambwira ati madati harimo akana ntingo ntinagakobwa abagakuyemo yagashize ku munzani gapima ibiro bibiri n'igice arambwira ati none ya nyamaswa iri he naho abarozi nabo n'abahanga ariko hejuru y'ubuhanga bwabo hari ubuhanga bw'imana muranyumvise nubwo bigira abahanga ariko ubuhanga bufitwe n'ishobora byose noneho uko dogiteri yarari kumbaga inyamaswa ariri kuzamuka ijya mu mutima impamvu batabonaga umwana inyamaswa ari mu bundike mbese umwana wanjye yabaga munsi y'inyamaswa nshuti zanje imana iriho wibona ko birangiye ngo banyirukanye mu kazi ngo bari kungambanira ngo ni ukuri ndi umugabo wo guhamya ko hirya y'ibintu byose hari amaboko y'Imana ndi hano ndi kubihamya hirya y'imbaraga z'ibintu byose hari imbaraga z'Imana nge nabonye Imana mu bihe byinshi bitandukanye nabonye Imana ihoza umuntu amarira nabonye Imana yambika umuntu nabonye Imana ivuganira umuntu nabonye Imana ikubyara umwana wa kabiri umuntu arambwiye ati niko uwo mwana uzamugaburira Yesaya uzamugaburira Habakuki uzamugaburira Yeremiya abantu bareba kubiboneka ariko nukura abana banjye ntabwo bishwe n'inzara n'uyu munsi bararya barya nk'abana b'umukozi w'Imana nyine ntabwo wakorera Imana ngo ukorwe n'isoni mugenze make mureke turindirire ku imbere y'Imana ntabwo yagukoze isoni hanyuma rero iminota 10 yarangiye this hanyuma arambwira ati ya nyamaswa iri he ndikomeza urebe nyine buri iri munda uko turi kuvugana niko imbaraga ziri kunshiramo hanyuma nyuma y'umunota umwe nahise ngwa muri koma ibyabaye ndi muri koma byo ni byinshi sinabivuga ngo tubirangize bimara amasaha atatu hanyuma igikuru dogiteri yagiye kubwira mabukwe na mama arababwira ngo umwana ni muzima ariko nyina wari muri koma kandi ashobora kutagaruka mabukwe aramubwira ngo nubwo nyira pasika yaba yapfuye arongera azuki kubera iki yarazi iby'Imana agiye tuvugaho nta munyamumaro upfa mbere yo gupfa dogiteri rero muri koma nabonyemo byinshi gusa igikuru nabonye marayika aje imbere yanjye azana akantu kameze nk'akamakasi akati ikigozi arangije arambwira ngo abadayimoni bari bagambiriye kupfa ariko humura ntabwo urapfa uzakorera Imana kurinda ushaje nahise mva muri koma nsanga abadogiteri baranzengurutse bari kurira dogiteri wankurikiranaga arambwira ati mada ndabizi uri umunyamasengesho atangiye kwemera ko nsenga ongera usenge kuko twe byatuyobeye ndamubwira nti winsengesha narasenze subwo muranyumvise hari amasengesho dutunga tutagishoboye gusenga aya ngayo uri gusenga azagutunga utakibishoboye aya ngayo azarengera abana bawe aya ngayo azagukura mu kaga aya ngayo azakwishyurira amadeni aya ngayo azakugeza aho utari kuzigeza mureke dukunde gusenga abasenga Imana bafite gikurikirano hanyuma dogiteri yavuganye nabo ba specialiste mu cyongereza n'ubundi arambwira ngo banzuye ko bagiye kongera kukubaga ariko bataguteye ikinya kuko baguteye ikinya wahita upfa umva ibintu bakoze bafashe imigozi baranzirika ndi imbere y'Imana bafashe imigozi baranzirika amaboko yabazirikira nkariya barazirika bamaze kunzirika nongeye guhita nja muri koma ariko noneho ni koma y'ubwoba ko numvise bavuze ngo bagiye kumbaga mpitamera nk'umuntu ushigutse hanyuma ngeze muri koma nabonye marayika mpagaze imbere azana igitonyanga kacaka indi duha abaganga baha abana twagiye gukingiza aba mama bo barakize hanyuma baragifashe akamurira mu kanwa arambwira ngo Imana intumye kuguha ikinya arambwira ngo akira ikinya akimara kumbwira ngo akira ikinya nameze nkangagutse nsanga bari kumbaga bagashwanyura nk'abari gushwanyura umwenda nta kintu nigeze numva iyi twicaye imbere nkuzana inkuru ivuga ngo ni umutabazi
Hanyuma mu minota mikeya ya nyamaswa bayikuyemo yavuye mu nda nayo iri gupima ibiro bibiri n'igice. Umwana avuyemo ari gupima bibiri n'igice, nayo ivuyemo iri gupima bibiri n'igice. Uwo mudogiteri wankurikiranye ahita ambwira ngo mada, menye ko burya mufite Imana, uhereye umunsi nanjye niringiye Imana ishobora byose. Uyu munsi wa none umukobwa wanjye ariho yitwa Ingiriye Neza Teta Fiona, ni nawe mukobwa mfite. Uyu munsi afite imyaka irindwi, ari mu wa kabiri primeri. Mukomere Imana yacu amashi. Hoso yawe hombeka amaso, umaze iminsi wihebye, umaze iminsi ubona nta butabazi, Satani akongorera ko birangiye, warota ukabona uri kugwa mu nzobo, abadayimoni baguciye intege, byiringiro byakuvuyemo. Kuzaniye ijambo rivuga ngo nimuhumure, abasenga Imana bafite gikurikirana. Haguruka dusenge, tubwire Imana ngo uko ari urejo n'uyu munsi ni kure. Mbere yuko wiheba, subiza amaso inyuma, uyu munsi hararutejo. Mbere yuko ucika intege, subiza amaso inyuma, uyu munsi hararutejo. Njye ndi kubyara umwana wa mbere, nabuze icyo mwambika. Musaza wanjye ni umushumba muri ADPR, ubu nawe ibi ari kubikurikirana azabireba. Niwe wanguriye imyambaro y'umwana wanjye wa mbere. Shuti zanjye, iyi mana twicaye imbere ishoboye byose. Bwira shitani ngo n'ubutari ubu bwarakeye. Shitani ikubwira ngo ugiye guseba, mubwire ko iyo wiringiye ikuraho igisuzuguriro. Shitani ikubwira ko urasenya urugo, mubwire ko iyo wiringiye ariyo yubaka ingo. Reka dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, ise w'umwami wacu Yesu Kristo, Imana iriho none ndetse n'ejo n'ejo bundi. Imana idapfa, Imana idasaza, Imana ifata icyo tuzaba cyo ikagihisha Satani. Senge iteraniro ryose, senge abantu bose bankurikiranye, senge abantu bose bumvise iri jambo, ubite basubize mu ibyiringiro. Hari abari bamaze gucika intege, hari abari bamaze kurambirwa, hari abari barasubiye mu byaha kubera kwiheba, kubera kwiganyira. Iminsi yabasubije inyuma, bakora ibyangwa n'amaso yawe, ariko wandumye aha hantu ndasenze. Ongera ubasubizemo ibyiringiro. Abari baracitse intege, abari baracitse intege, wongera ubagarure. Urashoboye, wowe wampaye kubaho, baravuze ko ntazabaho, wabankuye mu rupfu, urupfu nturebesha amaso, wabafashe inzobo ukazisiba mbireba, uko ari uri icyo gihe n'uyu munsi niko biri. Senge imitima yari ihebye, senge imitima yari inaniwe, senge abari bacitse intege. Sepida tope sayivoni, Imana iravuze ngo nimwumve. Yararitse buri wese, iravuga ngo nzi ibyo nibwira nzabagirira. Imana ikuye buri wese mu bwigunge, Imana ikuye buri wese aho yari azi ko atazava. Yongeye ibyiringiro ku bari baratakaje ibyiringiro, yongeye gusana imitima yari yarihebye kubera iminsi. Manije kubaka nk'amabuye mazima, manije kurwana intambara mutashoboraga kurwana. Yewe wateranye, wowe waje mu nzu y'Imana, reka gutinya ibihe. Imanije guhindura ibihe kugira ngo isoze icyo yavuze ku bantu bayo. Ndimo mbona Imana ikiza abantu imigongo, ndimo mbona Imana ikiza abantu umumara, ndimo mbona Imana ibaga abantu, irakuramo indwara z'amayobera. Hasino de copes, Imana iri hano, Imana iri hano, Imana iri hano, yiteguye kurengera abantu bose, abantu bose.
bose bace bugufi bakakira imbaraga z'Imana. Uwiteka aravuze ngo ntabwo azigera bareka, ntabwo azigera baterana. Ndimo mbona hari abantu Imana iri kwambika imyenda ikomeye, hari abari bambaye imyenda icikaguritse, ariko mbonye marayika ari kwambika abantu imyenda. Mukomere Imana yaca amashi, mukomere Imana yaca amashi. Mana yongeye kuzuza senedrene sase umunezero abari buzuye amaganya. Mana iravuze ngo buri wese yiteguye kumukuraho yarari imutereka hata abantu batari bazi ko yaba. Nimwakire ubutabazi bwihuse. Mana iravuze ngo Herode wari ushaka kubirenza umwaka utararangira imigambi yiburishwemo, Herode Herode wari ugambiriye kohereza impfu zitandukanye imigambi yiburishwemo, mana ikinguye inzugi. Mana yavuze ngo ibyugi bibi byari imbere ya buri wese, mana irabimenaguye kugira ngo buri wese atambuke. Tugukomeye mu mashi Mana, tukuvugirije impundu. Komeze kudushigikira mwete n'umurava wawe bitubeho none n'iteka ryose. Murakoze. Imana ibahe umugisha mwinshi. Arakoze. Ubimenya niwe buzima visama aradashira. Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga, dutumbagire.